Kugira ngo mbabarirwe,
wazani mwami wachiji kujira mwomba walimbe. Oh, haleluya. Kwa chana nakono mwami wanja wanchunguye. Kwa maso yanya pia za murema moya nangara yuki. Kwa yuso yuki na yake. Kujituza cheni mwami wara. Soyanya
warasogongeye ukamenya kwagira neza niba warasogongeye ukamenya ubuntu bwinjagira Kuzawa no mojimbo, niwe tera
Zimienda ibuze Ihorere Iyo
ikurusha umenga nicenda siyahagije iwe nari mfite intamijana nimwirazimiye ndayibuze ihorere iyo ikurusha Marasomeshi ibi biganza bye byishwe se nikikandi iyi nkora mbona yo nikise birima marasomeshi nibiki yasira kubiswa komeretswa Somenshi ibi biganza bye byishwe se nikikandi iyi nkora mbona yo nikise birima amaraso mbese nibiki yasirara kubiswa komeretswa Yeah.
bibuzira rije umubazo tizira kamwe mukunzi wanje akurubuze tujyane akurubuze tujyane akurubuze tujyane akurubuze tujyane akurubuze tujyane mukunzi wanje akurubuze tujyane akurubuze tujyane akurubuze tujyane akurubuze tujyane akurubuze tujyane mukunzi wanje akurubuze tujyane Hallelujah, hallelujah,
mijuru tuzaca mu mihanda y'izahabu duce no kunya kimwe ibirahure kandi ubwato buhari umwuka wera hari byinshi twari iki we mijuru Kita
twamukijeho turi bazima kuri uyu munsi w'umwami wacu Yesu Kristo. Uko niko Yohani yabibonye ari ku kirwa cy'i Patimo ngo ku munsi w'umwami yari ari mu mwuka yumva ijwi rimeze nk'iry'amazi menshi asuma cyangwa iry'abantu benshi gahindukizwa no kureba iryo jwi abona usa n'umwana w'umuntu wari ku munsi w'umwami. Ni uyu nguyu rero wa mbere w'iminsi irindwi gitondo cyabereye abigishwa kiza uyu munsi umwami Imana yongeye kuturamutsaho aduhaye uyu munsi tubonye igitondo izuba ryaturasiye turabishimye Imana Data wa twese dushimye Uwiteka Imana Nyiringabo utwemereye kongera kuboneka muri uyu mwanya tugiye kuganiriza abantu bakurikiye uru rubuga rw'itorero muri Pentecote mu Rwanda. Ijambo ry'Imana, ijambo umwuka w'Imana aba yashyize ku mitima y'abantu uyu munsi rero yashyize ijambo ku mutima tugiye kuganira n'abakurikiye zivuga ubukana bumenya wambwa n'Abarundi. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana ariko turagira ngo tubanze dusenge Imana, tubanze twiragize Imana, tubanze dusenga n'Imana wowe umurikiye. Turagira ngo dusenge Imana, dusenge Imana, dusenge Imana yo mu ijuru, dusenge Imana ari mu isi n'ijuru, inyanja, imigezi n'amasoko, ibibaya n'imisozi. Imana yatumye uramuka uri muzima, unyemerere dufatanye kwishima, unyemerere dufatanye kwiragiza, unyemerere dufatanye kwiha imitima yacu umwanya tugiye kuganira ijambo ryayo, kuko ijambo ry'Imana iri jambo ryaremye, ijambo ribatura, ijambo riruhura, ijambo ritanga ubugingo. Dusenge Imana. Mana Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, ndagushimye Uwiteka Imana Nyiringabo, Imana iri mu ijuru ryera yicaye ku ntebe ndende ishyizwe hejuru. Igishura cyawe cyuzuye urusengero niko Yesaya yakubonye. Uwiteka Imana ndagushimye kuko utuye mu mucyo utegerwa kandi uzaturana n'abejejwe. Ndagushimye ko uyu munsi uduhaye tukabubaho ukaturamutsaho turi bazima. Uwiteka Imana ukaba wemeye yuko navuga ijambo ryawe, njye waremwe naryo ariko uranyemereye ngiye kuvuga ijambo ryawe. Unyemerere Uwiteka Imana mvuge mbwirijwe nawe Umwuka Wera, niwe mwigisha mukuru, niwe ndasenga ibyo agambiriye kugaburira abantu bawe Mana, aba ari byo anyuza mu kanwa kanjye umutima wanjye ubyishimiye. Urakoze Uwiteka Imana hirya no hino, ndabizi ko bari bukurikirane Uwiteka Imana ubutumwa bwiza ngiye kubwiriza abantu, kandi ndasabye Umwuka wawe Wera kuko we nta hatagera afashe buri wese agenderere imitima y'abantu bawe, kandi amatwi imitima yumve, kandi Umwuka Wera atanga inama z'icyo umuntu wumvishije ijambo yashobora gukora kugira ngo abifitiye Imana, kugira ngo yegerane n'Imana, kugira ngo Imana ishimire. Kuko Uwiteka Imana ukunda abagukunda kandi abagushaka n'umwete barakubona. Urakoze rero Bana, nanjye mfashe utangirane nanjye nsozanye nanjye, nanjye ndagushimira yuko imirimo yawe itangaje uyikoreye muri njye. Icyubahiro n'ubutware uhimbazwa no gukamirwa bikomeza kuba iby'Imana yacu, mu izina rya Kristo Yesu dusabye Imana Data wa twese mu ijuru, amen. Murakoze. Barimo dusenga Imana, twiragize Imana, kandi dusaba ngo imitima yacu ikangukire cyane kumva ijambo ry'Imana, kumva ijambo ry'Imana. Bibiliya iravuga ngo abumva bakumvira nibo bazagira ibyiza byo mu gihugu, ariko uwanga akaguma inkota y'Uwiteka izamurya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Uwo ni Yesaya wabihanuye. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana kuri uyu munsi. Narimo babwira umunsi wa mbere w'iminsi irindwi, abandi nyine bakawita icyumweru, ibyo nta n'uwamenya aho byaturutse, ariko Bibiliya itubwira ngo ni ku wa mbere w'iminsi irindwi. Ku wa mbere w'iminsi irindwi Yesu yavuye mu gituro. Haleluya. Ku wa mbere w'iminsi irindwi ni umunsi mwiza, ni umunsi utangaje, ni umunsi w'abakristo, ni umunsi w'abakristo, ni umunsi w'abemera Kristo, ni umunsi
bagizeho ibyishimo bitangaje ni umunsi bagizeho ibyishimo birenze igihe Yesu yari amaze iminsi iri mu gituro kuri uyu munsi arazuka munsi wa gatatu arazuka arazuka abigishwa bari bihebye abigishwa bari babuze aho bagana abigishwa bumvaga isi yabaragiriyeho ntabwo bari bakamenya ko ibyo Yesu yababwiye bituma yabo ntabwo yari yakabyakira kazazuka yewe abamarayika nibo babibabwiye bati ntabwo muzi yuko ibyo ngibyo yabibabwiye akiri kumwe namwe yuko umwana w'umuntu akwiye kubanza kubabazwa agapfa akanahabwa ariko ku munsi wa gatatu kazazuka rero byari ibihe bibakomereye cyane iyi minsi yari iminsi bakomereye umunsi wo kuwa gatanu n'umunsi wo kuwa gatandatu ni iminsi yabagoye ariko ku cyumweru mu museke hari ababyeyi bajyanye ibihumura neza ngo basige umurambo wa Kristo Yesu bagaruka babwira abigishwa aho bihisha bati yazutse haleluya ibyo bintu uyu munsi ni umunsi utangaje ni umunsi utangaje ni umunsi Mariya mama we yumvise inkuru itangaje ni umunsi abamukundaga n'abamukurikiye nabumvaga bari mu muzire bari bubakurikize bari bumubakurikize kubera yuko bamwemeye nabo bari abantu bafite ibibazo ariko uyu munsi wabereye iminsi irindwi wabaye umunsi wo kurasa ku mucyo bari umunsi wo gutandika k'umuseke bavuye mu gicuku Uwiteka yabagiriye neza baramenya ngo yazutse abasanze bihishe mu nzu bakinze arababwira ngo amahoro muri mwe kuko amahoro niyo bari babuze niyo bari babuze mitima yabo arahagaze arababwira ngo amahoro abe muri mwe bamwe barashidikanya abandi baravuga bati ni umuzimu twakinze nta muntu uri muri iyi nzu none anyuze tunabikinguriye ariko ngo bagishidikanya arababwira ati munyegere mu nkoreho murebe nta muzimu ufite umubiri n'inyama n'amagufwa nk'ibi mundebana bamukoraho bamwe ngo bineza neza bikibabuje kubyemera ngo nuko arababwira ngo muri iyi nzu yanyu hari ikintu mufite cyo kurya baravuga bati dufite igice cy'isamake yokeje aravuga ati nimukizane acyakirira imbere yabo aracyakira arakirya akirira imbere yabo kugira ngo bamenye yuko ari muzima kuko nta muzima urya nta muzima urya harya umuntu muzima akirira imbere yabo nuko imitima yabo iramenya iranezerwa iravuga ngo yazutse bigaruka inyuma bati kuko yari yaratubwiye nuko aravuga ati nuko rero uyu munsi mukwiriye kuba abagabo bo guhamya ibi mubonye abagabo bo guhamya ibi kuko kubihamya ni ukuba intwari ni ukuba umugabo ni ukwitsinukwa ni ukwiharabukwa ni ukwiyanga bibiliya niko yanatubwiye ngo umuntu niyiyanga umuntu yiyange yikorera umusaraba we iminsi yose aze agurikire uyu ni umunsi nashaka kuvugaho umunsi wa mbere w'iminsi irindwi ni umunsi habaye umunezero ku bakunda Kristo Yesu n'umusaraba umunezero ku bamwubahana ni umunsi utangaje ni n'umunsi Yohani nawe ari ku kirwa cy'Ipatima avuga ati ntawe uzamura hazahapfira mpasagukire birangire ku wa mbere w'iminsi irindwi bagiye kumva yumva ijwi hindukiye abona usa n'umwana w'umuntu ngo yambaye ishura kera kinyiza ushumuyizaho mu gituza umutwe weraga nka shereke cyangwa ngo yabwe intama bwera maso yasaga n'ibirimi by'umuriro kandi mu kanwa ke haturukagamo inkota icyaha mu gihumbi Yohani uwo munsi nawe wabereye umunezero uyu munsi ni umunsi ku bakristo ku bakunda Kristo umuntu yavugaho ibintu byinshi uburyo ari umunsi utangaje ari umunsi abubaha umwami Yesu Kristo abamukunda abamukurikiye bafite byinshi bashobora kwibukaho ndagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana tudatinze reka twifashishe amaso y'abazungu yandi kugira ngo dukunde tuboneze inyuguti amaso amaze gusaza tugiye gusoma amagambo y'Imana mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu uko bwanditswe na Yohana turasoma ibice byaho ni umunani turasoma duhereye ku murongo waho wa 31 niba Bibiliya iri iruhande rwawe urambure mu butumwa bwiza bwa Kristo Yesu uko bwanditswe na Yohana ibice byaho ni ibice 8 n'umurongo wa 31 ndagira ngo dusome mu izina rya Kristo Yesu twihuse umutwe w'amagambo aravuga ngo abana ba Aburahamu nyakuri
Nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati ni muguma mu ijambo ryanjye muri abigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri kuzaba batura baramusubiza bati ko turi urubyaro rwa Aburahamu akaba ari ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese none uvugiye iki ngo tuzabaturwa Yesu arabasubiza ati nukuri nukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha imbata ntiba mu rugo iteka ahubwo mwene nyirarwo ni urugumamo iteka nuko umwana naba batura muzamubatuwe dukuri reka tugatukira aho ngaho dusoma andi magambo mu gitabo cy'ibyahishuwe ibice byaho ni 11 tabuki byahishuwe turasoma ibice 11 turahera ku murongo waho wa 7 dusome mu izina rya Kristo Yesu mu ijuru habaho intambara Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka ikiyoka kirwanana n'abamarayika bacyo ntibanesha kandi mu ijuru ahabo ntihaba hakiboneka cya kiyoka kinini kiracibwa nicyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na satani nicyo kiyobya abari mu isi bose nuko kijugunywa mu isi marayika nuko kijugunywa mu isi abamarayika bacyo bajugunywa nacyo numva ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti noneho agakiza karasohoye gasohoranye n'ubushobozi n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi wahoraga abarega kumanywa na nijoro imbere y'Imana yacu nabo bamunesheshe amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo ntibakunda amagara yabo ntibanga no gupfa nuko rero wajuruwe namwe abari bamo nimwishime naho we wasiwe nawe wanyanja we mugushije ishyano kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi azi yuko afite igihe gito Mana yo mu ijuru iragirire neza yagira ngo rero tuganire aya magambo y'Imana dusomye amagambo y'Imana ari mu butumwa bwiza bwa Kristo Yesu ko bwatswe na Yohana bice byaho n'umunani 31 dusomye Yesu abwira Abayuda bamwemeye Abayuda bamwemeye Yesu abwira Abayuda bamwemeye ngo ni muguma mu ijambo ryanjye muri abigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kuzaba batura aramubwira bati ariko ntabwo twiye turi imbata y'umuntu wari we wese aravuga ati nukuri nukuri ndababwiza ukuri yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha uwo murongo ukurikiyeho arabahumuriza arababwira ati ariko imbata ntabwo iba mu rugo iteka ahubwo mwene nyiri urwo rugo niwe urugumamo nuko umwana naba batura muzamubatura by'ukuri ubushize ku itariki 7 nabaganije amagambo yo mu Baheburayo avuga uburyo yihanganiye umusaraba n'isoni zawo ndetse n'ubwazi bw'abanyabyaha bukomeye butyo ngo kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere ayo niyo magambo twaganiriye kandi nabanje kubabwira uburyo Abaheburayo ari itorero ry'Abisirayeli ku mubiri bademeye Yesu ko ari umwana w'Imana kandi bari bafite n'ubuhanuzi buvuga ngo i Nazareti nta kiza cyahaturuka ariko ibintu by'Imana bikwiye kwitonderwa cyane cyane abantu bajya bakunda kubifata nk'abasoma imvaho ugasanga abantu bashaka kubishyira mu bwenge bwabo bwa kavukire ariko ubwenge bw'abantu ubwenge bw'abantu si bw'Imana yashatse ko baboneramo agakiza ngahubwo ubupfu bw'ibyanditswe ngo nibwo abantu baboneramo agakiza rero abantu bashaka kubishyira muri ubwo buryo bwabo no kumva yuko bakwiye kubisobanura uko babyumva ariko biriya tubwira ngo iby'umwuka bisobanurwa iby'umwuka bindi rero aba Bayuda bamwemeye baravugaga bati
uko dufite mu bitabo byacu by'imizingo abahanuzi bacu baduhanuriye bavuga yuko i Nazareti nta kiza cyaturuka kandi ko Kristo azavukira i Betelehemu mu murwa wa Dawidi ariko kubera ko abantu iteka bahita bakunda gucurika amaso mu bibanezeza bya hano mu isi usanga iteka kugenda bukeya witegereza ushishoza wibaza Imana yabivuze ikibingibi ntabwo ibyo abantu babigira bafite ibindi bintu bibasaza ugasanga abantu bafite ibintu bacutsemo amaso kandi ugasanga baravuga ko bazagera mu ijuru ariko iby'Imana bikwiye kwitonderwa kuko igihe Mariya na Yosefu bajyaga kwibaruza nta jambo Imana yavuze ngo rihere ahubwo ibintu by'Imana bimenywa n'umuntu ushishoza witonda witegereza kuko ni kumugara w'Imana yabyanditse umuhanuzi Hosea yavuze ngo uzi ubwenge wese ni uzabimenya kandi witonda ni uzabisobanukirwa kuko inzira z'Uwiteka ziratunganye abakiranutsi bazazigenderamo ariko abacumura bazazigwamo uko niko Hosea yahanuye rero ntabwo bagombaga kubimenya icyo gihe abantu bari bavuye mu midugudu hirya no hino iyo baragiye gutura bari baragiye gupagasa bari baragiye gushaka ubuzima buri wese yagombaga kujya mu mudugudu akomokamo yanditswemo kujya kwibaruza niho Mariya na Yosefu bagombaga kujya i Betelehemu kujya kwibaruza rero bagezeyo amacumbi yashize kubera iki se kubera yuko bo ntabwo bari abantu bafite ubushobozi bwo kugura amafarashi ngo bihute n'indogobe Yosefu yari afite yari imwe kandi indogobe namwe murabizi ntabwo ziruka nk'amafarashi kandi noneho niyo yashyizeho umudamu we wari utwite inda nkuru iri hafi iri buvuke uwo munsi ayishyiramo ikiziriko mu ijosi agenda n'amaguru ava i Nazareti ajya i Betelehemu agenda akurura ajyana umugore utwite buhoro abafite amafarashi bamucaho abandi baturutse mu yindi mihanda nabo baragenda ngo amacumbi barayarangiza bageramo abantu barakodesha amacumbi yo kuraramo ndatekereza ko nawe urabizi y'ibintu y'ibigurwa ari bikeya abaguzi ari benshi biranahenda y'ibigurwa ari bikeya abaguzi babaye benshi birahenda igiciro kirazamuka ntekereza uko mbyibaza kandi nandi kwabyibaza wasanga n'ubundi amacumbi yari yanazamuye igiciro ariko hagereye ku mugoroba bwije ngahageze baramubwira ati ntiwirirwe winjira mu mudugudu kwirirwa tugukingurira amarembo ngo winjire ujye gushaka icumbi mu mudugudu byarangiye batubwiye ko nta bandi bantu twakingurira kubera yuko amacumbi mu mudugudu yashize Yosefu ufite umudamu uri ibise byatangiye kuza imigendo yatangiye kuza ngo yibaze uko ari bubigenze biramushobera ibi bintu ujye ubicara hasi ubicara gatatu we ratwite umwana w'Imana iyo mutekereza iteka abantu bababwira ngo kubaha Imana bizana no gukira ibyo bintu ngo bisome niho hanyobeye ndatekereza mba sinzi uko umuntu azabwiriza abantu ariko umuntu abahuna abantu bafite za doktora bafite za lisansi bafite ari abahanga bari za mate baraga ba fizika ba ibintu byose byakomeye ariko wari ukibaza ko umuntu kukimo n'ibintu by'Imana byamwishe bite rero ubwo yari afite umwana w'Imana afite yarebye ijuru n'isi mu nda kuko biratubwira ngo mu irema ry'ibintu yari umukozi w'umuhanga yari umukozi w'umuhanga Kristo yari umukozi w'umuhanga ko nta kimwe kitaremwe na jambo yaravuga ngo habeho hakabaho iryo ni jambo w'Imana rero bibiri abubahareba abubahacumbika abura uko abigenza nk'umuntu ugomba gushakira igisubizo ikibazo ahuye nacyo ngo araranganije amaso hirya ya korotire iri mu mudugudu hanze aho bahinga hanze iyo bororera hanze iyo bakorera imirimo isanzwe bagataha muri uwo mudugudu ngabona hari ahari gucumba umwotsi ngabona hari ahari gucumba umwotsi aravuga ati hariya ndabizi umuco wacu buriya hari abungeri bari hari hari gikumba cy'umukumbi reka njye kureba bari abasumba bisunge arongera kurura ifarashi indogobe ye aragenda agera kuri aba bashumba arababwira ngo mwafashije mukampa icumbi
Ama se wabwa bwo turaguhiriye cumbi hano gutwamisha bakumbi turabyenza gutera bwa niyo mwashira ubonye ariko nange nkarara hano hari abantu sindari byenyine nubwo atikira tugwakira kiraro kinyana ukabari tuba wihishe nibe wenda icyo rero niko byagenze nijoro umukiza aravuka Kristo aravuka ingabo zo mwijuru zoherekeza shebuja umwami wabo aramu ziraza ngo ziraririmba ngo bagiye kuba babona umucyo uratambitse umucyo utambitse abamarayika ngo ingabo zo mu ijuru ziraririmba icyubahiro mu ijuru kibi cy'Imana mu isi amahoro abe kubo yishimira ngo bagire ubwoba umucyo w'abamarayika bagose ngo marayika arababwira ugomba kuvuga disikuru aravuga ngo mwebweho mwitinya abandi bagombaga gutinya arabagomba gutinya hari umunsi umwami Yesu nagaruka hari abazatinya ngaruka atari ku mwebweho mwitinya kuko mbazana inkuru nziza y'agakiza inkuru nziza y'agakiza kuko umwami yabavukiye ikimenyetso tubahaye murasanga uruhinja rujyanye mu bure w'inka ryo rukoroshwa imyenda y'uruhinja ngo baravuga bati hari umugabo twacumbikiye ku mugoroba kandi yari afite umugore utwite reka tujye kuri ahandi twamucumbikiye muri rwa cyakera twamubwiye ko araramo ko ariko biri ngo birukase basanga umwana aryamye mu muvure mariya yaraje kubyara yemwe bantu b'imana nimukajya mufata ibintu by'isi ngo bibyereranye n'ibyijuru ndababujije iyo mwibwira yuko gutunga ibya mirenge ariko kugira imana kutunga ibirenze ibyo umuntu atekereza ariko kugira imana kugira ibyo abantu bagushimira byo mu isi ariko kugira imana wabigishije ubwo butumwa yarababeshye uhereye mu gihe cya Yohani mubatiza ukageza none ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa intwarane zibugisha imbaraga iryo jambo abantu baba bashaka kuryumva kuko bibiri tubwira ngo abantu bazibwiriza bigisha bahuje n'irari ryabo ariko ukuri kuzavugwa Yesu azarinda agaruka atwara itorero ukuri ijambo ry'Imana rikivugwa uko biri ngombwa naho bizatera kaga n'amakuba ibyo ngibyo ntabwo bizatera abantu b'Imana gusubira inyuma cyangwa kureka kuvuga ukuri nk'uko ijambo ry'Imana rigusaba Yosefu ntabwo se twabwirwa tubivuge se tujyanye hirya se ninde wagenye Yesu se ko Mariya yarabyaye ubwa mbere ninde se Yosefu ko nawe yari umusore ko atari umugabo ariko ibyo se wamenya imirimo yakorekeye aho wamenya ijuru ryayikoze se gute ngo baragiye basanga umwana aryamye imirimo yose yarangiye aryamye mu muvure yoroshwe imyenda y'uruhinja Mariya yayitwaje yumvaga igihe kigeze nuko baravuga ngo baramuramya bamuha amaturo baravuga bati hari ikintu tubonye hano hanze mwebwe mutabonye ingabo zo mu ijuru zamanutse zarimo ziririmba zituririmbira ahantu aho twari turi zatubwiraga ngo zaririmbye ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana mu isi amahoro abe kuyo yishimira aravuga ngo twebweho ntidukwiye gutinya kubera ko batuzaniye inkuru nziza y'agakiza ku mwami yatuvukiye umukiza atuvukiye ariko se mu mudugudu w'i Betelehemu abantu bari baje bavuye imihanda yose bakibaruza abafite amafaranga bakize n'abakenye ese ubwo byari bimeze bitera iryo joro bari baryamye cyangwa barimo cyangwa bacuruza inzoga bari babuze bari bazibuze amafaranga yabaye menshi ko bari babonye benshi baza kwibaruza bavuye hirya no hino buri wese abataha yumva yajya kwiyerekana avuye yabaye umugabo ariko abo bakwiye gutinya kuko ntabwo bamenye ko umukiza yabavukiye cyane ko bari babwiye imyenda icumba ajya gucumbika ku bashumba rero bantu b'Imana muzahere ubutumwa bwiza bwa Kristo ko bwandikiwe na Matayo usome ugeze mu byahishuwe izo nyigisho bigisha ngo umuntu w'Imana ntakwiriye gukena mukumva yuko ikimenyetso cy'uko umuntu abana n'Imana ari uko akize icyo kimenyetso mufite abantu bababwiye barababeshya ntabwo ari byo ntabwo ikimenyetso cy'uko umuntu abana n'Imana ari uko atunga iby'isi ntabwo kubitunga bigujijwe wabitunga ariko si cyo kimenyetso kivuga yuko umuntu abana n'Imana uhere
bukeye bavuhera ku mwana we bavuhera kuri Yosefu na Maria bamwakiri bari bafite ibinganiki Yesu uragira ngo iyi si ubundi kubona ibintu byo gukira wabibona mutapfukamiye shitani Imana ikwiye kubagirira neza mukamenya ubutumwa uko bivuga ubundi si Satani yabwiye Yesu ngo narayigabare kandi nyigabire woshatse yapfukamye kandamya mujya muri amya shitani se nimubizi ngo nukura kutimenyetso cy'umusaraba ukavuga amasengesho ngura muramije ahubwo iyo ukoze imirimo gutegeka ubushize nababwiye uburyo mwabakiruzi mwe mubikora abo ku kazi ko mubikora abashoferi ko mubikora muri abakristo murapfukama mukaramya shitani baguha imodoka ugiye muri misi ukazana nyamukuru ugashyiramo abakiriya imodoka nabitwara abagenzi aho ujyanye ibitare bakakwishyura baguha amafaranga yo kugura amazu tukayagabanya ukagaruka ku cyumweru ukaza gusenga cyangwa ku wa gatandatu ukajya gusenga dore nuko ushege uzana fuzo warangiza ngo wamara gukira wagera hejuru ngo biragaragara ngo ko ari iby'Imana yaguha ibi guhite ko wagiye umushahara wawe ufata wose buri munsi ubonayo wiba ku mazutu buri munsi ubonayo upakiramo abagenzi ugiye za butare zajya kuba n'ahandi ujyanye abagenzi twenye ngo imodoka ntitwara abagenzi utanga imisoro y'abagenzi uraba mutwaye kandi ngo ngo nta cyaha ukoze urapfuka mukaranya shitani wamara kuranya shitani maze ugakira kuko niko yabwiye Yesu gupfuka mukandamya ibi byose nabigabanye kandi nigabe uwo nshaka yapfukamye akandamya waje kumva ngo abantu barwa ngo ikimenyetso kimenyesha yuko umuntu abana n'Imana ngo ni uburyo bwakize ngo ni uburyo ngo ibyo se ni ndo bibabwiye ubundi mu bisoma ye ku Yesu naza azabatungura ko muzagira ubwoba muzagira ubwoba nimuhindukire nimuhindukire mumenye iki jambo ry'Imana rivuga mwibeshwa n'abatuzi bakubeshya ngo vero moteri gikoganye n'indege nuna yiri gutege tuzi ndege aje nabwo ko ari ko nacyo kugiye hari ibi bintu mujye mumenye ntane mujye kwe kwagira neza Maria Yosefu bari bafite umukiza wa remisi n'ijuru akarema n'abantu aburi cumbi arangije barita yerosubira i Betelehemu ariko icyo Imana yavuze ko umwami azavukira mu murwa wa Dawudi kiba kirakoretse Betelehemu Yesu baravukiye aratambuka arataha agerayo Yesu baje kumumenya bazi ko akomoka i Nazareti ariko wenda aravukiye i Betelehemu ubwo abahanuzi bari barabihanuye arangije atangiye kuvuga ngo basubira mu bitabo ngo nibwo basubiye mu bitabo baravuga batari kuri ya muntu kari gukora ibitangaza uriya muntu kari kubwiriza ubutumwa uriya muntu ko ari gukora ibyo abafarisayo n'abasadukayo batari gukora n'abatambyi biragenda bite baravuga batari ko ntabwo musome mu bitabo inazana ko nta kiza cyahaturuka ariko se ndi batakurikira ngo bazabana hishoze bumve ariko kuko ni inazana ariko bibiri yatubwiye ngo hari abayuda bagendererewe n'umwuka w'Imana ngo maze bemera ko Yesu w'i Nazareti ari we Kristo ngo bamwemeye ko ari we Kristo rero rwose ngo bari n'Imana yabene neza ngo umwuka w'Imana aragenderera imitima yabo irabyemera iravuga bati harya mutekereza ko twazabona undi muntu uruta uyu nguyu mu byo avuga no mu byo akora rero Yesu abitegereza ngabona rwose baremeye kandi we Kristo wahanuwe kandi wasizwe bose ngo barabyemera ko atoka Yesu ariko ngo abitegereje abona ngo hari ahantu bataragera igihe tumaze ngo yahamagara abayuda bamwemeye abayuda bamwemeye abandi baramwangaga abandi baramupingaga kari uw'i Nazareti Nazareti ko ntacyo zaturuka abenshi bagutumaga n'abatambyi bemera yuko ari abantu b'Imana abafarisayo ngo bigisha iby'amategeko ya Mose y'ukuntu abantu bazayubahiriza bakajya mu ijuru icyabaye ni ikihe cyabaye ngo ni uko habaye kubyangisha abantu abo batangira kubwira abantu baturiye muyobe uriya muntu wo mubaji uriya muntu wica isabato uriya muntu ugenza utya n'utya muramukurikira gute kuriya atari umuntu w'Imana ku Imana Yesu uvuga yigisha isabato y'Imana
ngabanyamadini bagira uruhare rukomeye cyane rwo kwangisha abantu Kristo. Birabagora, birababisha. Ariko kuko nabapfira gushira, ari nako Bibiliya itubwira, Pawulo yandikira Abaroma, yavanga Abisirayeli barangiwe imitima, ariko si bose, kuko nari ndi Umwisirayeli. Abo ni ba Pawulo yavugaga, abo ni ba Petero yavugaga, abo ni ba Yohana yavugaga, abo ni ba abandi bose bizeye Kristo Yesu, aravuga ngo barangiwe imitima Abisirayeli, ariko si bose. Ngo kugira ngo umubare w'abanyamahanga uzinjira mu ijuru baze ushike. Arangije baratekereza, baribaza bati aba bantu ko bari kumukurikira, yewe igihe atera amaso ku bantu, ku muntu icyo iyo mumyi nabwo hari impumyi nyinshi n'abaturage yari impumyi, ariko ntabwo yigeze atera gushidikanya aba abigishwa. Iyo mumyi muzasome muzumve, ubanza ni muri Yohana 5:9 niho yavuze, buriya niwe wakoze icyaha cyangwa ni ababyeyi? Umuntu yari gukora icyaha ataravuka se, ko yavutse ari impumyi? Kugira ngo se kuki bavuze ngo yavutse ari impumyi? Ni uko nta maso yari ariho. Niba byateye ibibazo amatwi, niwe wa mbere twabonye. Bishobora kuba ari ababyeyi bakoze icyaha cyangwa ni we, ariko urumva bavuze ko nta muntu wakora icyaha ataravuka. Ariko yavutse. Yesu aravuga ati ko ari ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we, atoba icyondo ko twari mu mukungugu. Arangije ntabwo ari gufata piyese itagendanye n'izakoze uwo muntu, afata atoba kondo ashushanyaho amaso agomba kuba ajya. Arangije aravuga ati genda tugende cy'isorobanu hiyuhagiye amaso aratoboka, amaso ararenga kuri we, ko n'ubundi nawe niwe wari waranamuremye. Ariko kwa kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we, kuri we. Arangije ngo aba abafarisayo baravuga ati turabigenza dute ko uyu muntu akabije cyane kuyobya abantu no kubadukuraho? Arangije baramutumira, baramutumiye mu rukiko, baramutumiye mu rukiko, baramutumiye mu rukiko, baramutumiye bati dusobanurire wakize ute? Ni wowe bavuga yuko wavutse uri impumyi, ati ni njye wahumutse ute? Haravuga ati umuntu bita Yesu yatubye kubona aseka ku maso, aravuga ngo niyo kwiyuhagira mu kidendezi cy'Isirowamu, bivuga ngo yaratumwe ndahumuka. Uwo muntu uze kwebikoze ku isabato wemera ko ari umuntu w'Imana, ati atari umuntu w'Imana, atari ubwo Imana yakwe yakumva umunyabyaha. Baramubaza cyane, aravuga ati ariko kuko bakomeje kubibaza bakagira ngo namwe murashaka kumwizera, bafata tugende twe turi abigishwa ba Mose, ntabwo turi abigishwa buriya. Urumva bagerageza kumukuraho abantu. Ninde ese mutekereza yuko Yesu ubundi arwanywa nande? Nibaza ko Yesu arwanywa n'abantu bibera mu kabari, nibaza ko Yesu arwanywa arwanywa n'abantu b'abanyedini banze kwinjira mu nzira ifunganye no kwikorera umusaraba wabo iminsi yose bakurikira Kristo. Arangije Yesu ibyo bintu akomeza gukora ibitangaza, ariko ngo bamwe bagendererwa n'Imana ngo bamenya yuko uyu nguyu bamwita uw'i Nazareti, bamwita uwa hehe, bamwita uw'umubaji n'umubumbyi. Aravuga ati ibyo twebwe ntitwitaye ku byo bavuga, turita ku mirimo y'uyu muntu ari gukora. Maravura bapfuye, aratera amaso ku bantu, cyaho buyaguga cyahika nyanja igatuza. Aravuga ati uyu ninde se? Imitsima yayitubuye itanu, amafi abiri, byose n'abantu bararya ibihumbi bitanu barahaga. Niho turizera nde udutaba uyu nguyu? N'abantu bamwe baramwizera, abayuda bamwe baramwizera. Bamaze kumwizera, Yesu arabitegereza ngo abona hari ikibazo gikomeye, ngo arabahamagara abakoresha iteraniro. Niko dusomye abakoresha iteraniro, ngo arababwira ngo ahamagara abayuda bamwemeye, arababwira ngo nimuguma mu ijambo ryanjye. Iryo ni ryo jambo rikomeye, nimuguma mu ijambo ryanjye muri abigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri, ukuri kuzababatura. Baravuga ati yavutwiye turi imbata y'umuntu uwo ari we wese. Haravuga ati ni ukuri, ni ukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ni imbata y'ibyaha.
imbata cyakoze niba mu rugo iteka rwa yigize imbata mwene ni mu rugo ni urugumamo arangiye ngo n'umwana naba batura muzaba mubatuwe byukuri eh muzaba mubatuwe byukuri yari mavi abahe bihe byiringira kuvuga ati rero muri imbata ariko ntago muri abana ba shitani mwebwe yabafashe ku mbaraga amaze kubafata ku mbaraga barusha imbaraga nyine abakoresha imirimo ye ariko umwana yaje kubatura umwana naba batura muzaba mubatuwe byukuri eh barumirwa ibyo ni byo jambo ushaka kutuganira uyu munsi ushaka kuganira kuguma mu ijambo no kubaturwa kuguma mu ijambo rya Kristo kugumamo Yesu kuciye abwiye ngo nimugwa mu ijambo rya Yesu nuko yari abizi ko ari kizabasunika kurivamo aravuga ati nimubabagabo mugahari amagara mu ibirenge byanyu mukabigumisha mu ijambo ryanjye nibwo muzaba bayabizi ko abajya kuri naho kuvuga ngo mwaragemeye ngo ndumwana w'Imana ati dore ako bihagije n'abadayimoni barabizi ko ndumwana w'Imana ahubwo ni kuguma mu ijambo ryanjye nibwo muzaba murabigishwa banjye nyakuri namwe muzahita mumenya ukuri ukuri kubabature ariko batari kora byo by'imbata y'umuntu wari wese ariko umuntu wese ko ari byaha ni imbata y'ibyaha ibyo byaramufashe byamugize amategeko byamufashe ku mbaraga arabikora ariko ariko atari ko muhumure imbata ntago iba guru rw'iteka iyo habonetse utanga icyishu cy'uwamugize imbata ajya baturwa ariko rero ngo umwana rero yaje kubatura umwana naba batura haleluya yaje kubatura bo satani yagize imbata mu busambanyi mu bujura bw'ishyari mu bwicanyi mu byose ngo yaje kubibaturamo abantu bari baragizwe imbata ariko bari abana b'Imana umuntu agirwa imbata avuye mu rundi rugo urundi rukamugira imbata rwamuguze numva ntabwo rero bibiliya yatubwiye ngo twaraba ku Mana twari abana b'Imana satani adufata amategeko aradufata atugirira nabi adukoresha ibyaha ariko hari hategerejwe umucunguzi yari hategerejwe umwana uje kubatura abana b'Imana satani yafashe imbata yagize imbata ariko ngo nimuguma iryo ni ryo jambo rikomeye nimuguma mu ijambo ryanjye muri abigishwa banjye nyakuri uyu munsi ujya ubona abantu bafite ibintu biremera bimeze nk'ibicocero ushobora kubaza uti kuki ukora iki ngiki bibiliya ikibuza akagira ibintu agusobanurira nk'ukuvuga ati wacu twebwe ntitubiziririza ukagira ngo iwabo ni mu ijuru cyangwa hari ibindi juru runaka iwabo bazakujyanamo twebwe iwacu turabyemererwa murabyemererwa se iwanyu ni he pasitoro wawe cyangwa undi muyobozi wawe urashaka kumbwira yuko afite kontrasinyanye n'Imana yuko abantu be bose azabajya Imana izabajyana mu ijuru cyangwa wubaha Imana agakora ibyo yishimira niwe izajyana mu ijuru kuki ukora ibingibi bibiliya ivuga ikinyuranyo cyane urakora ibi kandi birahaga ibyemera dore yemera ibingibi akavuga ati ariko njyewe ngo ibyo bintu ari ugukabya ni ugukabya si wabyanditse ariko ari we wakabije ugira ngo ni twebwe tubivuga hoya nimuguma mu ijambo ryanjye kuvuga ngo umuntu rwose afashe ijambo ry'Imana ararifomeye ariko biravuga ngo isi n'ijuru byashira ariko ijambo yavuze ntiryabona agace k'inyuguti na kamwe nimuguma mu ijambo ryanjye murabigishwa bajya nyakuri namwe muzamenya ukuri uyu munsi n'abantu bavuye mu ijambo ry'Imana ni naho bibiliya itubwira kavuga ngo kuko abantu banze gukunda ukuri abantu banze gukunda ukuri ngo bakizwe ukuri abantu baba bakubona ariko bakabona hari ibyo kuri buba buri butume batakaza reka tuvuga aho hantu ukuri barakubona ariko ukuri kuratuma dutakaza ibi kuratuma dutakaza ibi erega nibyo kuko ukuri ni Kristo ni njye nzira niko Yesu yavuze yaravuze ngo ni njye nzira ni njye kuri ni njye bugingo nabajya kwa data namujyanye rero ngo kandi mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye kuko inzira ngaryana abantu kurimbuka ariko ifunganye iruhije bagiramo niba cyane ko bazagira ubugingo buhoraho ibyo ni Yesu wabyivugiye twitirirwa twese hari ibintu rero utakinjirana muri Kristo Yesu muri iryo rembo rifunganye ryinjira muri iyo nzira yitwa Kristo Yesu izageza abantu mu ijuru hari ibintu bigusaba kwiyabura noneho rero kubera ko wanze kubyiyabura bifite inyungu
ugatangira kumva hari ukuntu wabyeza ariko kubyeza kwawe ntibizabuza kugucira urubanza bizagucira urubanza tureke iyo turi kuvuga baba ariko ntibugacira urubanza ariko niba tuvuze ko nyirubwo yapfuye na ariko tube tumwishe niba tuvuze ko umusambo azarimbuka bibiliya ngayo ntibivuga niba tuvuze ko umujura azarimbuka bibiliya ntibivuga niba tuvuze yuko umwibona azarimbuka igihe yavuze ngo ndwanya nibona bicisha bugufi nk'abaye urubuntu rero turashaka kumbwira ibyo ngibyo ngo tureke kubivuga ngo bicira urubanza gute bibiliya niyo yaruciye ntabwo ari twebwe cyakoze ntiwihanaguza wenda wabaga umuntu ukora kuti wenda wowe rwose uzarimbuka uzarimbuka birarangiye ntabwo uzadabije kuko n'ejo waba uri imbata z'ubundi ukaba uzabaturwa ibyo niho kudaca urubanza gucira urubanza umuntu ngo runaka azarimbuka ariko ni ukuvuga ngo uwo muntu uzapfa ari umusinzi umuntu uzagera kuri finale ari umusambanyi uzagera kuri finale ari umwicanyi azarimbuka ibyo ntabwo turiba duca urubanza n'ibiriya n'ibivuga kuko hanze hazarimbwa n'abarozi n'abasinzi n'abasambanyi n'abakunda kubeshya bose bakabikora ibyo ntabwo twebwe twabivuze ntibibiriye ibivuga iriya iravuga ngo mungire n'irembo rifunganye Yesu ahamagara abo bayuda aravuga ati nimuguma mu ijambo ryanjye nimuriguma ngo muzamara abigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri ukuri kuzababatura ariko ntabwo abantu bakunda ukuri biravuga ngo kuko banze gukunda ukuri ngo bakizwe niyo mpamvu Imana izabohereza umushukanyi kugira ngo abizere ibinyoma bose bakishimira ibyaha bacirwa bw'iteka abantu baza kugukunda kugira ngo uzabaga gukunda icyo utabona uba ukibona ukuri uba ukubona umwana naba batura muzaba batuwe by'ukuri uba ukubona ariko wareba ukuri ugasanga hari ikintu kigiye gutuma ubutakaza njye nabwiye abacuruzi nyoboye narabakoresheje inama narabahamagaye bakoresha inama ndababwira muze tujya inama ni ku Uwiteka avuga bibiliya iravuze ngo satani abwiye Yesu ngo byose narabigabanye mbigabira uwo nshaka yapfukamye akandamye ndababwira ni ko bashaka abacuruzi mwe ubu rero bazanye imashini zigomba kujya zibara imisoro ntimukayibe ibiye muzaje none ko ndi gufata amakuru avuga ngo murimo muratanga muraho umuntu ikintu cy'ibihumbi bitanu mukandika kuri fagitire mumuhaye bibiri magana atanu kandi abakunda kubeshya bakabikora ko umugabane wabo ari umuntu yajya kubura n'amazuka ari urupfu rwa kabiri murajya he murasenga mujya he aravuga batari ko bituruka ku ruganda bati bituruka iyo ngiyo bikaza bibeshye bikagera kuri duhane bikabeshya natwe tukaza kubaranga iyo ngiyo natwe tukarangura gutyo niba mbamenyeye ibanga munyihanganire ntakuvuga ukuri ntakwica ubutumirano kandi ni nako twahamagariwe kuvuga ukuri ntangije none se twabigenza dute mwabigenza mute mwabigenza mute mwabigenza mute mwenda murakora ibyaha mubizi mubishaka muzabigenza mute mwakoze indi mirimo erega mwebwe mushaka kuzakira mugiye no mu ijuru kandi satani nawe yabishinzeho amajanja ye yaravuga ati nzajya niba hari uko namwe baje kumpa ubugingo bwanyu apfuka mukandamya ndabiguha ugafatiye fagitire yawe uvuye kurangura ibintu bya miliyoni eshanu kajya muri mashini ukandika bigahura na miliyoni ebyiri n'igice kugira ngo wa muntu nawe kuko nawe wakuranguje nuko yabikoze ariko muri ukuntu shitani yafata ariko wabona abantu ukuntu basenga mana isengero kumwe cyangwa se mana ntabwo navuga ngo imana ishimwe kandi itaradufuze kuko hari abashoboraga kumva ubutumwa bwiza bakihana ariko rero mwokagira imana biba bigoye biba bigoye ntabwo navuga ukuntu nabibasobanura ntasoni gusobanurira gusobanura uburyo none se muturabigeze turarangura ikintu bacu ni fagitire kimwe cya kabiri twebwe dutange fagitire yuzuye urumva tutahita gutanga n'ikiranguzo se ntabwo yabireteze ntabwo njya kujya mu ijuru ko abantu ko mbese pasiyo kujya mu ijuru atari uko umuntu azaba akize ngo uvuge uti none se ko imana itazi ugasanga ntakize ntihinjyane uragira ngo mbigenze ntindabubwiye ko ese pasiyo kujya mu ijuru pasiyo ko ari kujya mu ijuru hari ukuba ukize ntindabibabwiye ibyo ngibyo ko yabwiye ngo inzira ifunganye iraruhije abayinyuramo ni bake wakwemeye ukaba muri abo bake uzi kugira ngo ni igihiriri
Ninde wabwiye yuko ubugingo bw'umuntu buturuka ku byinshi atunze. Yesu twabwiye. Yabwiye ngo mwirinde uko mwumva. Kuko ubugingo bw'umuntu budaturuka ku byinshi atunze. Ku buryo ugomba kubeshya. Unabeshya uzabwira. Ntabwo umuntu ubeshya. Bibiliya twasomye Satani ni se w'ibinyoma. Ujye umenya ngo iyo ubeshye mbaye umugore wa Satani si umugeni wa Kristo. Niwe se w'ibinyoma. Nukomeza gusoma hariya twasomye ukagera hepfo. Agenda basobanurira abana ba Aburahamu na Kora bari bo. Azajya ababwira ati mukora nk'ibyasu. Hatari ko turi turi ibibyaro. Aravuga ati turi abana. Aravuga ati mutaba byose. Hemwe abana ba Aburahamu mwaba mushaka kunyica. Ndabwira ukuri hagira abavuga ati nimu navuga ibinyoma navuga ibyumbwe kuko ni se w'ibinyoma ariko abakirisitu mana we bazi kuririmba no kubwiriza ibintu bikomeye cyane ariko yabeshya akumva ni akantu koroshye kada ariko buriya gusambana no kwica no kubeshya imbere y'Imana yabyanze yabivuze ngo nimukabikore ibibona kimwe birangana mwana naba batura muzaba mu batuye by'ukuri namwe muzamenya ukuri ahubwo ni ukuri ni ukudavuze ukuri kuko ibyawe ni imbata y'ibyawe imbata ntabwo ni guhanima tuzabize bateze turi muhamya bana n'abandi mushaka indi mirimo shaka indi mirimo mudacuruje ntimwajya mu ijuru imirimo yose ni ugucuruza mwafashe ayo mafaranga mufite mwebwe mukajya kuyagura amasambu ukakigurika niba mukize koko mugafata ama mukagura amamashini mukazamura amazi mukuhira mugahinga impeshyi n'ubwaryi n'iki byose mugahinga ibintu mugomba guhinga bitarimo umugayo bitarimo ibiki bitarimo ibyaha ibyanikaba mugategereza Yesu akazaza akabajyana mu ijuru ntabwo tuzaba tubirebwa ariko ndababwira nti muzabikora nimushake indi mirimo mukora niba mubona yuko mudashobora gutanga fagitire zuzuye ushobora gutanga fagitire ya kimwe cya kabiri cy'ibyo baguze bireke bivemo byihorere niba ushaka ubugingo buhoraho shaka indi mirimo ukora mirimo ni myinshi mu gihugu niba ushaka ubugingo buhoraho koko niba ushobora kwikorera umusaraba wawe ukakurikira Kristo ukanyura mu nzira ifunganye izakwinjira mu bugingo buhoraho Imana mu ijuru ajya abwira abayuda bamwemeye ntabwo ati nibyo koko mwaranyemeye ko ndi umwana w'imana ntabwo ntimwifatanije n'abariya bakuba kuri Nazareti nta kiza cyaturuka ntimwifatanije bariya bashaka kunyica ariko dore imbere yanyu ntabwo ibyo bihagije imbere yanyu hari intambara ya shitani n'abadayimoni be n'abakorerwamo n'imyuka itumvira bazabarwanya ngo muve mu ijambo namwe nimukomera mugahagarara mugashikama mukaguma mu ijambo ingaruka zose mukazirengera kuba mu ijambo nibwo muzaba mubaye abigishwa banjye nyakuri nibwo muzaba mubaye abigishwa banjye nyakuri ariko ni bangahe se sha bashobora kugusobanurira wabwo ati dore ijambo ko rivuga kujya mukora ikinyuranyo cyane ahantu nshobora kuba ari imihango y'idini njye nayo imihango y'idini rero nyoberwa n'amategeko Kristo yaduhaye cyangwa ijambo Yesu yasabwe ko twe kwitondera byaranyobeye njye numva bamwe ariko ngo hari ngenga amadini amwe gusanga ngo ibintu ngo bakora ngo ari ibintu ngo by'imihango y'idini ngo bidafite ikintu bimaze nibyo kuko bitanditse muri bibiliya kuko ntabwo ari ihame rwose ntabwo ari nta n'aho byanditse muri bibiliya ko umuntu akwiye kwambara imyenda hari imyenda y'umuntu akwiriye kubwirizanya ibyo ntaho ibyo byo kuko ni imihango y'idini rwose n'imihango y'idini imihango y'idini ni ikintu cyose uzasanga kitanditse muri bibiliya kandi ugasanga abantu bakigize ihame icyo kivuga ngo ni imihango y'idini ariko ni ikintu bibiliya ivuga ngo dore uko bigomba kugenda ni uko Yesu avuze ni uko nk'uko Imana yanditse
ibyo ngibyo kuzambira ngo ariko ibyo ni ntago y'indimo n'ukabya ibyo ni gira ngo uzabyumvikana ngo kugimihango imihango ni nama nitegeko y'imijambo ry'Imana babitandukanye rero ahubwo muza ni muguma mu ijambo ryanjye tukomeza tugire mu magambo ku ijambo twasomye mu byahishuwe ngo mwijuru habe intambara mwijuru haba intambara ngo Mikaire n'abamarayika be batabarira kurwanya cya cyoka n'abamarayika bacu ngo baratsindwa ngaho bari bafashe mu ijuru ntihaba hakiboneka ngo barabahurutura babamanura ku isi ngo mu ijuru abijambo rivuga ngo wajuruwe n'ama bari bamubona imwishime kuko umurezi babene data wabarega ku manywa n'ijoro ashugume mu isi abangari ko wasiwe ugushishano ugushishano kuko satana akumanukiye afite umujinya mwinshi ku kazi k'igihe cye ari kigufi cyo gutsindwa burundu igihe cye ni cyo gutsindwa icyo gutsindwa aravuga atari ko ndabibonye ngajya mwiyerekwa haleluya ngajya mwiyerekwa cye mwiyerekwa ngaravuga ngo ababa yaravuga ngo wasiwe nawe wanyanja nabayibamo n'abamuhinyisi mugushishano ariko atari ko mbonye ikintu mbonye bamunesha nabo mbonye bamuneshesha amaraso y'Imana bintu abw'Imana nibakunda amagara yabo nibanga no gupfa cyane cyane bashaka kutwangiza ngo satana amaze kumanurwa mu ijuru arajye gukora kudeta ngab'Imana cyenda bwira bamarayika ngo yabaje kubanyuramo ahabwa atari gusha ukuntu njya mpimbaza Imana murambona ukuntu njya nkora n'ibicubanisho mpimbaza Imana njya mubibona mujya mubona ukuntu ndirimba ariko mujya mubona inzira yanjye uburyo igiye ishashemo amabuye y'akuriro mubona nta b'Imana bati sha wayiba tu wayi ngo kimwe cya gatatu cyaramwemere ngo wayiba rwose nda bibiri bya gatatu rero tufasha ibyo bintu bivuga ntabwo bishoboka ndabona bati tubikora ngo babarabikoze Imana ngwira Mikayire urabibona ko suferise yabaye shitani yagomye ko yagomesheje abantu abamarayika fata inkota ujye kurwana ngo bararwanye ntabwo biri tubwira iminsi barwanye ntabwo biri tubwira inkundura yahabaye ariko wabaye inkundura ikomeye aho satani yari yafashe ngo Mikayire n'abamarayika bandi ngo bari kumwe baramusunika n'izo ngabo baramusunika ngo haramudenze ibyo bamujugunya mu isi nazababaye n'uburakari bwinshi aravuga ati nanjye ngiye muri pipiniyeri y'Imana muri ba bantu yarebye ndabisi ibanga ndabihindura ivu ngo arabyitegereza barabireba bari bati wajuru weshi munezerwe munezerwe wa bene data wareka ku manywa n'ijoro namwe bari bamo munezerwe kumeza bene data tujugunya mu isi abati wasi ugushisha nawe wajyanza we nabayiba murapfuye mu gushisha no satana bamanukiye afite umujinya mwinshi ku kazi yuko bazana bamusanga bakamerera nabi afite igihe gito wabikintu gikomeye ngo wabibona ko arerekwa ngo yerekwa haleluya ngo arabirekwa arabirekwa ngo yerekwa abagabo yerekwa ababyeyi yerekwa abakobwa yerekwa abasore ngabona baramunesheje bamunesheje amaraso y'umwana w'intama w'Imana ngabona ntibatinye gupfa ngo abona ntibakunze amagara yabo aravuga ati baramunesheje nabo bamunesheje amaraso y'umwana w'intama w'Imana ntibakunze amagara yabo ntibaze no gupfa ngiki kinesha shitani ibyo ntikuzabica hese niba mushaka kujya mu ijuru nimurebe bibiliya ikibabwira ngo bazamuneshesha araza avurunga ibintu abihindura kodotota ndamurengera bibatakora ibintu bikomeye igihe kiragera Yesu yemeza kuza kwambara umubiri mu ijuru Yohana ngo yabonye yicaye kuri ya ntebe ifashe igitabo kuko kw'iburyo niba ngushijwe gutanga amakuru arabaza ngo ninde ukwiye kwenda kiriya gitabo akamenya ibimenyetso bigifatanyije bijya tubwira ngo Yohani yarimo abyitegereza bashaka uzaza gucungura isi ngo abantu bose ngo barahumiriza
ndabamara bikirizimara kuru ngo bose bari ngarangije ngaragira ati kuko abantu satana arabigaruriye ngabona umwana wi aba wimana ngarahagutse hagati ibizima hagati y'abakuru hagati y'abasinafi n'abakiru ngatambuka intambwe yegera yicaye kuri ya ntebe ajya gufata igitabo kiri mu kuboko kwicaye kuri ya ntebe kikubiyemo inzira yose agomba guca kugira ngo aze gucungura umuntu kikubiyemo ko agomba kuza kwambara umubiri w'imana gikubiyemo ko azasinzira agasoza akananirwa gikubiyemo ko azicwa akamanikwa ku musaraba akaba ikivume yikoreye ibyaha byawe n'ibyanjye gikubiyemo bya bindi byose azahura nabyo ubushize nawe ubwenge icyatumye ihangana isoni z'umusaraba ko ari ibyishimo byamushyizwe imbere yarangije kuri ikintu gikomeye ngo Yohana mukuru arimo amubwira ngo harimo ngo Yohana humura wirira intare yo mu muryango wa Yuda igishyitsi cya Dawudi aranesheje ngamene yenda igitabo amene n'ibimenyetso birindwi bigifatanishije Yesu ariyacutura aravuga ati ndagiye arazi arangije twatangiye tuvuga kuri uyu munsi wa mbere w'iminsi irindwi aba ya minsi akora bya bitwaherewe Betrehemu ni Nazareti n'ibicyarakura araje atangira umurimo w'imana atangira umurimo wamuzane kuri yorudani arabatizwa yamaze kubatizwa kuri yorudani amaze kubatizwa amaze kubatizwa amaze kubatizwa ngo ijuru rirakinguka ijwi rivugira mu ijuru ntabwo uyu mwana wanjye nkunda ntamwishime umwuka wera amanukira asa n'inuma ndamutinda aramubwira ngo kuva cya gihe bica abana b'Ibetelehemu bari bagize ngo bakwiciyemo umaze igihe kirekire rero uhishwe none uyu munsi ijuru rirakufunukuye ugiye ku karubanda intambara urayitangiye jya mu butayu ngahita ajyana n'umwuka mu butayu ngamara iminsi mirongo ine n'amajoro mirongo ine atagatanywa ngatangira ngarasoza uwo munsi mu gitondo birangije satana aramwegera avuga ati ejo bundi hashize iminsi wambwira yuko uri umwana w'imana none rero ba amabuye yahindura imisimu rye ni ukuzabone kugera aho abantu bari bagufashe arava ngo haditswe ngo umuntu ntatumbe mu ibyo kurya gusa atungwa n'umutsima gusa tungwa n'ijambo ryose riturutse mu kanwa k'Uwiteka Imana Imana ivuze ngo baho ubaho tabeshejweho na sitoke z'imiceri tabeshejweho na sitoke z'amasukari tabeshejweho Imana ivuze ngo baho ubaho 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 nicyo nicyo yanesheje Adamu na Eva amubwiye ngo dore Imana harya koko Imana yaravuze ngo ntimuzarye kuri biriya biti byose Eva aravuga ngo oya yatubujije kiriya nimukirya ngo tuzafate ntimuzapfa ngo muzaba nk'Imana yanze ko ubutse ntibari ubutse ntiyaramye mu ishusho yayo iyo babyimenyeho bagombaga kumunesha bagomba kuba ubundi turi nkayo rumba harangije narabonye ibyo icyo kintu cy'inda gitsinze Adamu na Eva abona Yesu yambaye umubiri nawe ni umuntu aravuga ati kanabeshesheje umuntu wabe nawe kiramunesha ni umuntu yambaye umubiri kandi aranashoje ngajya kumutega ibyo kurya kuko yabiteze Adamu na Eva ariyo yambwira ngo dore ejo bundi bavuze yuko uri umwana w'imana none dore nzanira kwishe ngaho ufata niba uri umwana w'imana ngaho gerageza ufate amabuye ugahindura umutsima urye uve muri ubu butayu uzagira aho abantu barimo azagufashe Yesu we yari yizeye ko ari umwana w'imana ntiyagombaga guhindura amabuye imitsima ngo kugira ngo yerekeze shitani ko ari umwana w'imana we yarabyiyiziho ntabwo yagombaga gukora ibyo Adamu na Eva yakoze yarabizi ko ari umwana w'imana yaravuze ati shitani handitswe ngo umuntu ntatungwa n'ibyo kurya gusa aho ngaho ni mu itangi ni mu gutegekwa kwa kabiri aravuga umuntu ntabwo atungwa n'ibyo kurya gusa ahubwo ijambo rituze mu kanwa k'Uwiteka Imana niryo ritunga umuntu aravuga ati ngwino ndaramujyana ku musozi muremure aramwereka ubutunzi n'isi n'ubutane n'icyubahiro cyabo n'ikuzo ryabo aravuga ati biriya byose narabigabanye kandi kuko yari yarabyambuye Adamu aravuga ati nupfuka mukandamya nupfuka mukandamya ndabikugabira aravuga ngo hatwe ngo ujye usenga Uwiteka Imana yawe ubari ikorera yonyine gusa ngamujya aravuga ati ndumva uri umunyamwuka cyane reka tujye mu by'umwuka nawe ni umwuka mubi ngamuzamura ku gasongero rwose arimo aravuga ati
hanze kutakutekereza abamarayika bakukuramira nuko ubitekereje cyangwa kwibuye abantu babiboneka ariwe wavuzwe muri zaburi aravago genda shitani ntukagerageze uwiteka imana yawe uyu munsi rero iri jambo yesu yabwiye yesu akavuga ngo dore narabigabanye ndigabira uwo shaka yapfukamya kandamya ubu nibyo abantu bari gukora cyane abashaka iby'isi barana shitani ya ngo nisa w'ibinyoma yakubwiye ngo kugira ngo ukire kugira ngo ubone kano kazi keza kugira ngo ubone diplome nziza kugira ngo bigende gutya banza ubeshye banza ukore ikitari ukuri kore ikinyoma ibyo ngibyo mfukamye kare na shitani wabona akazi batumubyahiriwe n'imana baro ya wacuruza wakuruza wakubaka imiturire wagira amamodoka afite n'ibiki batumuntu wabanye n'imana n'uriya iyi imana ni izina rusange shitani we mana yawe ni izina rusange ariko izina witeka imana twese turi abana ariko gira irya izina ryawe ukagira iryawe niyo mpamvu leta itumenya witwa nde nitwa majyambere yosefu bakamenya bati ni majyambere yosefu mwene se mahebere nari gatabyukire mariya batandira niwe nyina ibyo ngibyo kukoguko ariko ugira ngo ariko izina rusange twese turi abantu rero imana ni nyinshi umuntu icyo yashaka cyose kwita imana yakiyita ariko izina ry'uwiteka imana nyiringabo niyo niryo zina yabwiye mose ajya kumutuma kwa farawo ndi uwiteka imana nyiringabo niryo zina ndiho iryo niryo zina ryanjye rintandukanye n'ibindi bigirwamana bifite aho bitangirira ibindi bikanasaza ibibumba bikameneka ibiti bigasaza ibiti byose bigashya bikagira gute njyewe ndi uwiteka imana nyiringabo niryo zina ryanjye iyo ngiyo yesu ubabara uka mukandami umuntu urasanga bambwiye nindo wababwiye ibyo nakomeza kubisubiramo ndumva n'ibintu biri ku mutima wanjye bigoye nindo wababwiye yuko iyo ni yo ariyo pasiporo yo kujya mu ijuru muri kubeshya muri abagore ba shitani biriya ni bwo batubwiye hepfo ndi buhamusomere kugira ngo utagira kubeshya niko biri buze ngo kuko ari we se w'ibinyoma iyo ubya iyo ubeshye ujya umenya ngo ubu mbaye we mbaye umugore wa shitani agahinda y'ikinyoma adakijyanye njyawe umwana wa shitani witwa ikinyoma kuko niwe se w'ibinyoma niko hari ubutumwa bwiza bwa kirisito yesu wanditswe na yohani 18 kubera kuri 34 twasomye ukamanuka ukagera hasi usangamo iryo jambo rero ni abantu b'imana mwe bibiliya yatubwiye ngo ese shitani kamanutse afite umujinya mwinshi agasanga abantu imana yaremye mu isi biragenda bite bibiliya yatubwiye ngo bazamuneshesha amaraso y'umwana w'intama w'imana kandi ntibatinya ntibakunda amagara yabo ntibanga no gupfa ntibanga no gupfa igihe kirasohoye umunyepolitiki umwe yaravuze ngo ubu isi yose niyo batezeho abwira abo bakorana umurimo wo kuyobora igihugu arabwira ati n'abayobozi bagenzi bagenzi ubu mumenye yuko isi yose ari twebwe itezeho amakiriro ari twebwe itezeho gucungurwa kandi uwo ni umurimo ukomeye abakristo bari mu ijambo batavanye ibirenge mu ijambo bamenye yuko imbata ziri hirya no hino ziri mu byaha ziri mu madini ariko umwana akwiye kubatura abanyetorero nyakuri abo babatezeho hari icyo babatezeho kubakurikira babatezeho kubereka uburyo abantu bubaha imana babatezeho kubereka uburyo abantu badakunda amagara yabo ntibange no gupfa kuko kubaha imana abo bantu banyanyagiye hirya no hino b'imbata batari abo kwa shitani batari abo bukorwa kwa shitani bakaba barafashwe mateka bakaba barafashwe mpiri bakaba bari gukora ibyaha ariko ari abana b'imana bategereje ko umwana babatura uyu munsi ninde kubagezaho abantu baravuze kuri izi mbuga baravuze ku mateleviziyo baravuze ku maradiyo baravuze mu iterambere ariko rero hagiye gukora ibikorwa bitaramo amagambo ntacyo yamaze ko umuntu amara kubivuga gutya yamasuye ejo bundi wajya kubona ukabona muhuriye kwa maranye barabundabunda cyangwa wajya kubona ukabona muhuriye muri bizinesi urabizi bizinesi ari gucuruza nawe urabizi ko ziba ibinyoma muhuriye dubayi ni pasitoro nigeze kubwira ba pasitoro dukorana nabo nta yindi mirimo mugomba gukora mugomba kwita ku ntama numva abantu bagenda
nanjye nabyemera kandi ijambo ry'Imana ntabwo ryabyemera mwarenga kwiyamasura nk'uku ibikorwa bigiye ku amagambo yavuzwe ntakamaze hari abantu bitoza bazi kuvuga hari n'abajya kubicisha mu bapfumu ngo bamenye uko bakwiye kuvuga bamenye ko uburyo bakwiriye kubesha abantu niba wigeze abona kuri banke koti igihe abantu ba 3000 byizeraga umwami Yesu intumwa zimaze kuzura umwuka we ninde wabonye intumwa zigaragura hasi ninde wabonye intumwa zigira urufuzo ninde muntu kwa koroneliyo ko buzuye umwuka wera bahasanye imiryango zirimo intumwa dusanga hari ubwo bigeze bigaragura ku butaka ngo umwuka wibaye ibyo ninde wabibabwiye kandi barimo gucisha ibintu yagera atera yagize ubutwara hejuru y'iteraniro abagayibiri bagakubita hasi banaraguritse abatuhanga buzuye umwuka we wahe umwuka wera ndo kubita akora kuri wabibonye he wabisomye kwanga itorero rida bivuze ngo bazamuneshesha tuzamuneshesha amaraso ayo twagiye kudatara bazamuneshesha amaraso y'Imana w'intama w'Imana Yesu waje amaze gufata cya gitabo akazi kavuga kuri twabivuze akajya ku musaraba agapfa gahabwa akazuka kuri uyu munsi twavugaga yasubira mu ijuru agatanga agasuka umwuka wera cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo bo kumpamya tugiye guhamya kristo tugiye guhamya imana iby'amagambo twabivuganaga biturusha kubivuga nababicishije baza kuvuga neza ariko tugiye guhamya imana haleluya tugiye guhamya imana tugiye guhamya imana bazamuneshesha amaraso y'Umwana w'Intama w'Imana abari hayo maraso baranga bakaba baragumye mu ijambo nubwo kuyigumamo ari ibibazo ari ukuminiza ifunganye ari ugutakaza byinshi ari ugutakaza inyungu z'umubiri ari ugutakaza ubutunzi ukagumamo abo bantu bagumye mu ijambo bagiye kwerekana urukundo bakunda umwami bakunda imana muri kristo yesu bagiye kubyerekana yewe shitana bimenye bagiye kubyerekana abangaba ntibakunda amagara yabo ntibanga no gupfa ntabwo wamutegeka gukora icyaha mukobwa arakubwira ataho kugira ngo usambane n'ubuzima n'icya usambane n'inkumi yanjye ariko ngo gukirisa tuzahora andi mu bihe byose uzageza ku mupfa mubyeyi akubwira atyo tugiye kubahisha imana abangu nabo ndabibonye nubwo satani amanu yaramanutse satani yaramanutse arimo bavuga ko bubaha imana arimo bavuga bavuga ijambo ry'imana ari mu rusengero ari mu bintu byinshi reka kubwira ejo bundi numvishije reka mubwire bazamunesha satani ibyo yigira ntabone ngo yafashe abantu yarabahindanije ibintu byose yabishyize amajanja ye uragikora hari uko ubanze kumupfukamira uragira ngo utere imbere ariko ubanze kugenda uko nguko ubanze ubeshye ubanze ugira uburiganya ubanze ugasanga n'umurongo washyizweho ngo byanze bikunze banze ubeshye ukunde wunguke ngo banze ugire utya wivuga uko waranguye iyo ngiyo mujya kurangura n'ubivuga baragusoresha benshi ntuzabona uburyo ibyo ngibyo nabiretse aho kugira ngo njyewe njye gutanga ubugingo bwanjye kugira ngo nkunde nkire nubake amataje kuri amazu nabiretse ntabireze ko mu rugo rwa data hariyo amazu menshi iyo atahaba ko shyiriyeho amahera ntitubwiye hari ubwo agiye kudutegurira hasi azagaruka tujyane ngaha natwe tuzabeye haleluya heee ntabwo iwacu yino niko pawulo yabwiye abafilipi ngo ariko twembe iwacu ni mu ijuru niho dutegereje gukiza akazava azaza ashushanya umubiri wacu n'umubiri w'ubwiza ariko afite imbaraga zo kubashisha kwigandurira byose nta nishimwe biragukomereye kubyumva ariko nawe subira mu nzu yawe urebe jya mu ntebe jya ku bubati jya mu gitanda jya ku modoka jya ku mafamu jya ku nzu jya hehe urebe ibyo bintu byawe uburyo birimo uburiganya bukomeye cyane
wakanamubira nabi ariko sha mbabarira umbwiye uko wita niko imana ikwita uko wita niko umwuka wera akwita ubu ni imana igiye kubisobanura ijya kubisobanura bibiliya iravuga ngo izaryishyira ridafite ikiziga cyangwa umwanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo rizaba ari iryera rizaba ari iryera itorero rya kristo rizajya mu ijuru itorero itorero reka tumubwire ati nari kumva abantu ngo uyoboye ngo ugende bavuga ngo uyu ngo utari muri iryo torero ngo atazajya mu ijuru reka mubwire niba hari uwabikubwiye we reka mubwire ariko nanjye reka mubaze ubundi niba tuvuze ngo ijambo wararyagije ntabwo abari muri itorero bazajya mu ijuru bose kuko nabo hari abo bishobora kuba byarananiye ugira ngo tuzajya tudaca imanza ariko ntabwo byakunda yuko twebwe washobora gutanga icya cumi cy'amafaranga menshi ngo ni ukora icyaha icyo cya cumi ntagisiranga icyo cyaha cyawe ibyo ntitwabikora ngo tugende tumwe n'imana amafaranga twatumwe n'imana ubugingo buhoraho ibyo ntibyakunda ntabwo byashoboka ntabwo byashoboka ku buryo ufata icya cumi cyinshi pasiteri yari yamenye yuko bari kuvugana na wa mugore w'i runaka rero none reka mwese pasita rero nari nabonye umugisha w'imana umugisha w'imana ni uko none nari nzanye amafaranga hano ibyo ngibyo mwana we ibyo ngibyo ni nk'uko nigize ntabwo nakubwira uko bimeze ashwishwe ibyo ngibyo aho ariko niyo mpamvu icyaha tugihana nk'icyaha kuko bibiri ivuga tugafasha ushaka kukivamo nk'uko bibiliya ivuga yewe ntabwo ibyo ari byo bivuga yuko ntabwo diporome ntabwo yuko urangije imirimo y'imana bivuga yuko ushobora kuba ahubwo hari ijambo ushaka kukubwira ni ukuri koroneriyo wa munyamahanga mu byakozwe n'intumwa ngo yarasengaga cyane iri jambo cyangwa imana ikari kumvisha yarasengaga akagira n'ubuntu ntugaragije ngo imana ibibonye ngo ibona nibyo rwose ngo yohereza marayika yohereza marayika yohereje marayika marayika aramubwira ati rero gusenga kwawe urwaye byumviswe none ndoherejwe ngo uze nkubwire tumira petero simoni wahimbwe petero ari kwa simoni w'umuhazi hafi y'inyanja umutume azaza kubwira ibindi ese nanjye nkubajije navuga ngo yakoze kuko nyuma ku cyiciro rya rya byemewe riri mbere ngo ukomeze ukora utyo aho bareka muyobora aho agomba kubitunganyiriza neza rikamuyobora aho agomba kubitunganyiriza neza rikamuyobora genda ubwire petero marayika yaje ijuru rya rya byemewe kuki marayika ntabwo ati ijuru rya byemewe rero ngo ukomeze ubikore utyo komeza ubikore utyo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe komeza ubikore utyo rwose abantu bavuga genda utumire ugomba ibisigaye aba ari ukuyobora uko ukwiye kubigenza iryo jambo umwuka w'imana ari kwigisha itorero rya kirisito yesu yacunguje amaraso y'igiciro cyinshi rimwe mwe rero ntabwo ubushize yatubwiye ngo rizaba ryambaye ikamba ry'inyenyeri cumi n'ebyiri ngo kandi rikandagiye ku kwezi mu kwezi arizo nkweto zari iryo ngiryo iryo rizaba ryejejwe ngo niyo mpamvu ryubaha kirisito rikamwubaha rikubaha ijambo rikaguma mu ijambo kugira ngo rikunde ribe umwigishwa wa kirisito by'ukuri nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba ari igikorwa by'ukuri bakaguma mu ijambo ijambo ryababwira ngo ntimukore ikintu bagikore byabagiraho ingaruka bitaze bagiraho ryabahombya ritabahombya bakaguma mu ijambo kuba mu ijambo ryanjye muzabona abigishwa bagiye nyakuri ko yavuze abangabo ngabo rero iyo barigumyemo banesha shitani icyo shitani aba yazanye aba yaje kubabwira ngo bave mu ijambo akanitera ngo baryishe muve mu ijambo mugire gute muragenda gute murapfa murasoza murakena muragira gute wakanda woye ibyo abantu abo ngabo bazamuneshesha kudakunda amaraso y'umwana w'intama w'imana wabeshejeho ibyaha ngo maze ntibakunde amagara yabo ntibajye no gupfa abo ni ba petero abo ni ba paulo abo ni ba sitefano abo ni ba yohana abo ni ba yakobo
Yakobo abo ni bana b'ibugandi abo muri Madagascari abo ni abana abo ni abana abo ni abana n'abandi tutazi bagiye Uwiteka Imana bemera kugira ibyo bahomba kubwo kuguma mu ijambo rye abo ngabo bazamuneshesha amaraso y'umwana w'intama w'Imana ntibakunda amagara yabo kibanga no gupfa abimuganda bari ngiyo tuba dufite amababa tuba tugurutse tukagerayo munsi y'intebe y'ubwami niho tukomoka abavuga ati ngo igiti cyiza cy'ubugingo ibibabi byacyo nibyo bikiza abantu udakavuga ati amazu yaho atari abantu bubaka abari gushya bari mu mbingo bashya bagira ibyo hishurirwa baragenda ntibakunda amagara yabo ntibatinya no gupfa abo ngabo naragumye mu ijambo bari babinginga bababwira ngo mwabiretse mwabiretse bakavuga toya ubushize nababwiye ngo ntibemera kurokorwa kuko babona kuzuka kurushaho kuba kwiza bakuba mu ijambo ry'Imana ingaruka zose zaba bazireba rwa tariko nitugera iwacu tuzaruhuka araba abagara bakarori bari kuvuga turabona intebe y'ubwami ni musi yarakomoka isoko y'amazi y'ubugingo igiti cy'ubugingo turakibona kandi dore ibiba byacyo bikiza abantu intebe amazu yaho Ya kan kita mama mama, duitin saya bersihkan rumah kamu tu jadi. Aku nak tanya apa? Ibu itu kuar abis fuzi. Amadini jalan duitin. Insan itu kuar rumah tu. Ibu tanya kuar abis kose. Ibu sih dah kuar abis fuzi. Aku tu berdosa. Ni dia je sekunego. Terus dia pun jadi sekunego. Nuki mana dia korban untuk orang lain? Ibu ni bayar tu. Ikan ini zaman. Bagi suku orang syaitani. Aku nak amadini nak kami bina. Bagi suku orang Imbata zose iyo zibatiwe iyo ngiyo zizabona imirimo y'itorero zizabona imirimo y'itorero kudakunda amagara yabo bafutanga gutora amasubishura byabo iyo mirimo izabatura izatuma bavuga bati twaburya twanze gukunda ukuri niho Imana igeze igihe cyo gutaha ku itorero kiri hafi kugera Yesu akafuza gutwara itorero niyo mpamvu hagiye gukorwa imirimo igiye kuruta amagambo amagambo agiye kuba make imirimo igiye gukoreka abantu bagiye kubona abantu buzuye umwuka wera atari uri ndagura abantu mu nsengero bafite urufuzi imbaraga icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera arabamanukira muzaba bagomba kumpamya Yerusalemu Yudaya yose Samariya kugeza ku mpera y'isi urumva reka mbabwire igitabo cy'umugenzi cyita John Bunya ngo wari umucuzi utanafunzwe cyane ngo ariko cyane ukundwa nyuma yarapfuye bamufuza imyaka itandatu kubera ngo yabwirije ubutumwa atarasubizwa amavuta ngo yabwirije ubutumwa atari pastor ngo batarabo tenje ku pastor ndiyo tenje kuri ko ngeze ngo arabwa ati nako ndi bureke ku mvugo ubutumwa ngeze arabwa ngo ngamushira mu zimba ukati dakata ayi mara ngo buri amya atatu umwami mana aramugendere aravuga ngo yari nageza ageza kuri ubu tari gosi ngo nukabona ubuvumo yihishamo abona gereza yihishamo ndarangije agizo indo tumwe kwa imana mugendere hari ijambo rimwe rikome yavuze ngo yageze mu kibaya cy'abana na Apoloni ngo bararwaje bice biriza umunsi arabwa ngo yewe wari kumva umuniho wari uri muri icyo kibaya mu kindi cyari kurwana Apoloni ngo cyari kuba ari kubahibereye ngo bararwanya Apoloni inzira arayimara aravuga ati bankorere ntabwo umporere undi aravuga tuhemba nabi aravuga ati zakonje ndakureka nta nabonye undi mwami nkorera w'umunyamahoro ngo barasiba batumugiye kukwica ngo yihagararaho afata inkota ngo bararwanye ndaramutera gukubita hasi agukubite n'inkota ye ngo yaragiye kumurangiza rwose ndazamuye ngo murangize ngo gukirisa arakabakaba akabakaba inkota ibyo ni ijambo nimuguma mu ijambo murabishwa banjye ndakabakaba inkota ngo yuhe ijambo rigaruka mu mutima ngaravuga ngo hava wa mwazi wanjye wigishwa hejuru niba azavuka nidicara mu ijambo uteka zambere umucyo ndamukubise ibyo byiringiro bigarutse mu mutima ndaporoni ba inkota imubaza umutima ndahakaba baraguruka aragenda ngo mukirisa nabagwa agacuho nuko ijuru rifata kuri bya bibabi bya cya kiti cy'ubugingo biraza ngo baza kumwomora ingumba haleluya baza kumwomora ingumba ndarangije ngo yikubita mu gikombe cy'icucu cy'urupfu ngo ndacyagombaga kukinyuramo kuko ari inzira ijya kwishyura cyaga ngo ingumba batakomeza kuyitwara mvuga ataho niho nzibizi ndeko yageze imbere ndasanga birakomeye inkota ntiyamurengera ndasanga agomba kurengerwa n'uburyo bwose bwo gusenga uburyo bwose bwo gusenga ngo inkota yisubiza mu rwobo ati iruhande hari uruhavu runini cyane umwami Dawudi yaguyemo ikisayi umwami Dawudi yaguyemo ngo ku rundi ruhande hari n'impatarwa y'uruhavu ngo nayo yari kugwamo ngo yahungaga ku
yahurwa mu isayo ndagenda cyo mu mwishema w'icura burindi ngo yumvaga amajwi ya batayimoni ndakumva umuriro wa rwarwobo nguri guturagurika ngo nibishashi bizamuka ndakumvira umva ry'abatayimoni ngo riza rimeze ndibye kumukandagira ndagirwa bati ndagenda n'imbaraga z'Uwiteka Imana uyu musaji ngo ariko icyo nshakubwira n'iki ngo gikomba kigezemo hagati ngo yumvise hari undi imbere uhita bwizera ndaravuga ati turonde bahari umuntu wakigezemo nanjye ndarakomera umutima wateraje ndagicamo ngo yumva ngarashe ngariko ajya kukinjiramo ndaka bakubwira ngo agiye kwinjira muri icyo gikombe cy'urupfu ngahura n'abana baba batasi icumi hehe abana baba batasi icumi bavuga ngo kanani ntagerwa ngo baramubwira bati turagarutse turagarutse wari wanyinjize ngo bakamubwira bati ibintu bikomeye tugera imbere ugaruka kubwira aravuga ati ntibarakambira ikimbuzo ngarakomeza aragenda ngo gakigishimo hagati ngo buracya maze ijya kujya muri gihugu yavuga ngo mbega burya mbega burya n'igikombe cy'igicucu cy'urupfu Uwiteka Imana agihindura igitondo ngo igitondo kirasa ugasubije amaso inyuma ndashaka gusubirayo ngo arebe ibintu anyuzemo muri uwo mwijima ngo byari byo kumwica rwose ngo maze ikindi gice ngakigenda habona njye ariko hari harimo imitego y'utiya ngo harimo imyobo y'iminyarajuru ngo hari harimo ibiki ibisambi n'ibigoyi ngagenda cyombo yumvishe ikirenge ngageze hakurya ngakirenze ngarihuta araririmba ndaririmbye nshakubwira rero ndangiza ngo ndageze imbere ariko gisohokamo ndabona ubuvumo ngabonye ubuvumo ngo yabanje kubona ngabona ngo ivu ry'abatwitswe ivu ry'abatwitswe bamwe batwikiye Roma bamanitse babasize amavuta bari kumurikira umukino w'abandi bari kuribwa n'intare ngabona batwitswe ngabona amagufwa yabishwe ngabona intumbi ariko ngarebye ngabona ubuvumo ng'igihanda ibihanda ngo byabagamo ng'igihanda cya mbere ngo cyari inzika y'idini niko cyitwa ngo igihanda cya kabiri bemera ubwo buvumo ngo aribyo byatwitwe abo bantu aribyo byarishe amagufwa yabishwe nabyo ngo yari araho aho yari akomeye igikombe cy'ijuru cy'urupfu narangije ndabona n'ikindi ngo ikindi cyitwaga zika y'abisi icyo ni igitabo cya John Bunyan cyitwa umugenzi turi kukubwira ngo rero nagiye kubona ngabona ngo cya kindi cya zika y'idini ngo cyarashaje ngo bakimaze imbaraga ba Pawulo ngo bakimaze imbaraga ba Sitefano ngo barakirwanije abantu badakunda amagara yabo ntibagire gupfa bameshe begeshejwe amaraso y'umwana w'intama w'imana ngo barakirwanije bakimara imbaraga ngo cyari igisasa ngo noneho bakimubonye atambuka ngo yatangajwe n'uburyo kitamwatatse ngo ariko ngo kigagiye kuva ngo bimaze kubisa ngo kikurundi ngo kiramambu sha ngo ntabwo muzatunganywa ngo tutaratwika abandi ngo ntabwo muzatunganywa tutaratwika abandi ariko ngaragenda urumva birahari buragiye mose kumunesha kugira ngo byagiye ubu ngubu muri cya gika cy'uko gishaje ariko cyo cyabirahe ntabwo tuzatunganywa kitaratwika abandi ntibakunda amagara yabo nabo bazamunesheje amaraso y'umwana w'intama w'imana ntibakunda amagara yabo ntibanga no gupfa imana y'umujyi bagire neza aya magambo turashaka kudusoma kuguma mu ijambo no kugenda mu nzira ijya mu ijoro nibyo umuntu ahuriramo nabyo nibyo abantu bagiye babesha abandi ngo umuntu ngo garagaza akazajya mu ijoro kubera ko afite bafite hoya umuntu agaragaza akazajya mu ijoro yagumye mu ijambo adatinya adakunda amagara ye ntagire gupfa utamukangisha ngo ndakwishyura ngakora icyaha utamukangisha ngo ndafunga ngakora icyaha utamukangisha ngo ngire avuga ati ndaguma mu ijambo ibiri buze byose ndabyirengera aba tujya kwigisha ba saduraka tukwigisha ba danyeri tukwigisha ba heriya iyo tubyigisha turi kwita hejuru ariko iyo biri mu byo ubona twese abantu bahindutse abana baba batasa icumi baje bavuga ko kanani hatagerwa urumiwe ariko dore imana ishimwe reka tugarukire aha ngaha wowe uri muri iyo jambo iyo wisuzumye uko usenga iyo wisuzumye ubukristo bwawe ubona bukiri mu ijambo ry'imana wowe wudu iguye ureba neza nk'abayidini ryawe usengeramo nk'abajiri usengeramo dore ko twarazubatse tukazisengamo n'amarange harimo n'ubwo umuntu wazanye ubutumwa aturutse muri kenya avuga ngo twarazubatse rero ko nta mwuka w'imana ukibamo ariko maze ubundi iyo ureba iyo utekereza urareba ugasanga wowe ubukristu bwawe ibirenge byabwo bigihagaze mu ijambo uko ijambo rigutegeka ni gukora
uriruhiriza iki wahindukiye ku mwana naba batura muzamo batuwe dukuri wahindukiye wahari birenge ndabije abari imana kuvuga ngo ahamagara abayuda bamwemeye ngo nibaguma mu ijambo yarabizi ko nibaza kubakangisha bakarivamo azabanyuza mu katatu mu kitabo cy'igishwa banje igiko igihamba cy'ikozika igiti cyangwa zika yabisi yarabizi ko kizatera ubwoba abagenzi ahubwo atari ko nimuguma mu ijambo ryanjye ubwo muzaba babaye abigishwa banjye by'ukuri ibi gukanga suka ukava mu ijambo ariko nakubwiye ngo amagambo yewe igihe tugeze n'igihe cy'amagambo twarayavuze ahubwo tugiye kwerekanisha imbaraga z'umwuka zikorera mu bakristo bagumije ibirenge byabo mu ijambo ry'imana bazi ko iwabo ari mu ijuru batazi yuko bakumva n'imana kuko bafite ibintu byinshi oya bazi ko bakumva n'imana kuko bagumije ibirenge byabo mu ijambo ry'imana bari bagirire neza imana ibafashe imana ibarenge ijambo uri ubu ngubu bumva agakiza ubukristo ufite bashatse kumukwambura wakwemera ukabuzira ubukristo bwawe wa mukobwa ubukristo bwawe bwa mugabo ubukristo bwawe wa mugore wa musore wumva bashatse kukuzira ubukristo wabuzira waba umuhererezi wumva kandi hari abandi kuri cyangwa uzi ibitoki kuri kimwe na byo ni bunya ko batazatunganywa bagezeyo babandi bahiye bose natwe tutarahagera kitatangira gutwika abandi wumva uzabishobora wumva uzabyemera wowe se uratanga mu ijambo nabo bazamuneshesha amaraso y'umwana w'intama w'imana no kudakunda amagara yabo no gutanga gupfa ibyo ni ijambo numvaga uyu munsi yari ku mutima wanjye nashaka kukubwira yuko itorero abanyetorero aho bari hose aho bari hose abana barangiriwe imbata niba atari abana bo kwa shitani kuko bibiliya yatubwiye ngo mwene nyiri urugo niwe uguma muri urwo rugo ariko imbata yo umwana azazibatura umwana nabo batuwe ni kristo umwana w'imana nabo batuwe nabo batuwe dukuri izi mbata rero zigiye kubona imirimo y'umwuka ikorana n'itorero apana abantu bigaragara hasi ngo ni imirimo y'imyuka ibyo ni imyuka ntabwo ari imyuka ibyo ni imirimo y'imyuka ntabwo ari umurimo w'umwuka wera imirimo y'umwuka wera igiye kwerekana abakristu badashobora gukura ibirenge byabo mu ijambo ry'imana badakunda amagara yabo ntibage no gupfa kuko atari ba mbere abatari ari abantu batari aba nyuma imana yo mu ijuru bagirire neza amaraso ya kristo yesu ababeho cyane itekerezeho mbese ibirenge byanjye by'umutima bijya mu ijuru biracyari mu nzira ifunganye mbese biracyari mu ijambo cyangwa natewe ubwoba ibirenge mbikura mu ijambo uyu munsi singira umwigishwa wa yesu nyakuri yesu urumva ubukirisitu wakwemera kubutanga nk'ikiguzi cyitwa ubuzima bwawe cyangwa umubiri wawe ko imana itarobanura ku butoni ko na ba bandi abo tuvuga intwari mu kwizera nabo barabara nkatwe bakiriye kirisitu nkatwe ese hano ibitekerezo ute imana yo mu ijuru igufashe imana yo mu ijuru ikuregere kandi umwuka w'imana gusure ariko nari ngira ngo nakumenyeshe ngo igihe cy'amagambo kimwe kiracyura igihe hagiye kubaho ibikorwa by'umwuka wera mu itorero riri kwezwa rishaka kujya mu ijuru ngo risanganire kirisitu ridafite igizinga cyangwa umunkanya cyangwa ikintu cyose gisa gityo imana yo mu ijuru ibaha umugisha mwakurikiranye ubutumwa bwiza uyu munsi reka dusenge imana tunabasengera imana ariko witekerezeho yesu yabwiye yuda ngo icyajyaga kumubera cyiza nuko nyina bataramubyaye umuntu wese uzapfa arimbutse icyajyaga kumubera cyiza nuko batarigeze aza kuba mu isi kuko yabereyeho umuruho uko yaba ameze kose n'ubundi azavamo ajya mu muruho imana witeka n'iteka imana igufashe witekerezeho cyane cyane mu ijambo ese ubu ngubu ubukirisitu bwanjye nabutanga ikiguzi hari uwavuze ngo mbese ngo yishyure ku musaraba yishyure ku musaraba yinjira ku musaraba nibyo koko reba amaraso yarayamenye kugira ngo n'umusaraba imaze yeze ibyaha byawe abikureho yesu umwami imana natabo twese nakurebera mu maraso y'umwana we w'ikirenge akuba ariho gukiranuka ariko yaravuze ngo unesha
Nese kamara kukweza ibya ha. Yamu kukweza ibya ha kukatanji nurugama mo kurwana kutonjira kubikora. Nile kwa mwango unesha azarja kuri mana hishwe. Unesha azishana kunewe ya nikona nesha nishana na data. Unesha uzamunesha utargu wanyi. Uzamunesha imana mwishima fashe hari nyoka mishi ya rwanije. Tunga mgiza huko babadi barwanije Kristo kandi bavuga ko bakorera imana. Imana ya mwishima bafashe imana ya mwishima jeneza. Reka tusenje imana. Mana data watu kwesuri mwishuru. Izina rya Yesu Kristo mwami na mchiza watu. Ushine! Izina ryawe nirihimbazwe. Izina ryawe nirihimbazwe. Izina ryawe nirihimbazwe. Uri imana ishobora byose. Kandi ubeshaho byose. Kandi utegeka byose bikakumvira. Urakoze wa wera we. Kuduhaye umwanya wo kuvuga ubutumwa muri zimbuga nkoranyambaga abazakurikirana ubutumwa ku isi hose. Mana ya Mwuka Wera azabafashe gusobanukirwa kandi Mwuka Wera azabafashe gufata icyemezo cyo kugira ngo baba bigishwa nyakuri ba Kristo bahamye ibirenge byabo mu ijambo ry'Imana kandi bakunda ubuKristo baburutishe byose bakunda ubugingo buhoraho baburutishe byose ubahe kunesha ibagerageza kuko tuzanesha shitani tumunesheshe amaraso y'Umwana w'Intama w'Imana kudakunda amagara yacu no kudatinya gupfa. Urakoze Uwiteka Imana ubutumwa bwiza butambutse uyu munsi ndasenze kugira ngo buzagire umumaro ubugingo bw'abazabwumva. Urakoze Uwiteka Imana nyiringabo ngomba gusenga no kwinyiga kwanjye sabye bike mukeye Imana ikomeze kwingingira abantu bawe kare gusaba ibitorero ngo gushaka. Urakoze wawera we. Urakoze byiringiro bizima. Urakoze gutanga ubugingo imbata zigenderero zibature ntabwo ziri muri rura rugaru rwazo ruriya nurwo rwo kwa shitani. Nyamara bo nabana b'Imana bagizwe imbata babature kuja kugenda tugwa ku mwana n'abatura muzamo batuye by'ukuri batura abantu bawe batura abantu bawe. Tanga imbaraga z'umutima zo kunesha ibyaha n'isa n'icya cyose kandi utanga imbaraga zo kuguma mu ijambo ryawe. Tanga imbaraga Uwiteka Imana kuri ijambo ryawe ritubwira cyakora muzahabwa imbaraga Mwuka Wera naba manukira uzabagaho kumpamya Yerusalemu Yudaya yose n'Isamariya kugeza ku mpera y'isi. Urakoze Mana komeza kugira neza itorero ryawe. Ndabizi ko rigeze mu kaga gakomeye rigeze mu hebe bigoye rigeze mu gihe rigiye guhamya Kristo imuhanishije no kuba ryamena ujyatanga ubuzima bwabo. Uwiteka Imana urakoze ngomba gusenga no kwinginga sabyo bike Mwuka w'Imana komeza gusabira abera mu gushaka ni mu izina rya Kristo Yesu bisabye Imana Data twese mu ijuru. Amen. Yeah.
Abednego. Yaratinze aradushyigikiye.